kiganiro binyuze kuri radio. Iyi ni gahunda yateguwe na guverinoma y'u Rwanda binyuze mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB ku bufatanye na UNICEF Rwanda. Muri kumwe na mwarimu wanyu Mukakinyana Pauline. Bana shuti zanjye, uyu munsi tugiye kwigana n'abana mu mwaka wa gatatu w'amashuri y'inshuke. Ndetse dushobora gufatanya n'abandi bana bo mu mwaka wa mbere n'umwaka wa kabiri w'amashuri y'inshuke. Ni ngombwa ko buri mwana aba ari kumwe n'umuntu mukuru, ni ukuvuga umubyeyi mukuru we cyangwa ni umuntu mukuru w'abana, kugira ngo amube hafi mu gihe akurikira aya masomo, amufasha kumva no gukora ibyo asabwa. Ndasaba ababyeyi cyangwa undi muntu mukuru uri kumwe n'umwana kumutegurira ibikoresho turibuze gukenera birimo ikayi n'ikaramu y'igiti. Turabashishikariza nanone kubaha umwanya ukwiye n'ahantu batabangamiwe n'urusaku cyangwa n'ibindi byose byabarangaza. Shuti zanjye, uyu ni wa mwanya dufata umunota umwe tugakaraba intoki dukoresheje amazi meza n'isabune mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Ndasaba ababyeyi cyangwa ni umuntu mukuru kuyobora abana muri iki gikorwa. Murakoze cyane, ngaho ni mwiyicarire. Bana nshuti zanjye, ubushize mu isomo ry'ubumenyi bw'ibidukikije twize ibigize umutungo w'iwacu mu rugo. Ndizera ko mwibutse gusubiriramo abo mu bandi bigize umutungo w'urugo rw'iwanyu. Muribuka ko twabonye ko umutungo w'iwacu mu rugo ugizwe n'amafaranga, inzu, imirima n'ibindi bikoresho byose bigaragara mu rugo, nka radio, televiziyo, intebe, ameza, igitanda n'ibindi. Ndetse twabonye ko mu bigize umutungo harimo n'amatungo nk'inka, intama, ihene n'ayandi. Abana, uyu munsi rero tugiye kwiga ubufatanye bw'abagize umuryango mu kwita ku mutungo w'urugo. Ndifuza ko iri somo ryacu rirangira buri mwana wese ashobora kugaragaza icyo yakora kugira ngo afatanye n'abandi bagize umuryango mu kwita ku mutungo wabo no kubika neza ibikoresho bye. Mbere yuko dutangira isomo ryacu rero, nimuhaguruke turirimbo ka karimbo twize ubushize kitwa mu rugo rw'iwacu hari ibintu byinshi. Murakibuka? Reka dutangire. Rimwe, kabiri, gatatu, twese hamwe. Mu rugo rw'iwacu hari ibintu byinshi, dufite ibikoresho bifite akamaro, dufite amatungo, inzu n'imirima, dufite amafaranga, ibiceri n'inoti, uwo mutungo wose tuwucunga neza. Murakoze cyane pe. Ngaho nimutega amatwi mbabwira agakuru nabateguriye kitwa mu rugo rw'iwabo wa teta. Ngaho nimukurikire. Muhire na Mukamana n'ababyeyi ba teta. Mu rugo rw'iwabo batunze ibintu byinshi binyuranye. Iyo ugeze iwabo ushimishwa no gusanga bita ku mutungo wabo bawufata neza. Muhire akunda guhinga ibiribwa binyuranye atibagiwe imboga n'imbuto, bityo bakuramo ibyo barya ndetse ibindi bisagutse bakabijyana ku isoko bagakuramo amafaranga, hanyuma Muhire akajya kuyabitsa kuri banki. Mukamana nawe yita ku matungo, naho teta na bakuru be bakita ku bikoresho byo mu rugo babigirira isuku babibika neza. Iyo ugeze mu muryango w'iwabo wa teta ushimishwa n'ukuntu buri wese aba ahugiye mu turimo twe kugira ngo yite ku mutungo wabo. Shuti zanjye, aka gakuru kabashimishije. Reka nkabasubiriremo, mutege amatwi kuko ngiye kubabaza ibibazo. Muhire na Mukamana n'ababyeyi ba teta. Mu rugo rw'iwabo batunze ibintu byinshi binyuranye. Iyo ugeze iwabo ushimishwa no gusanga bita ku mutungo wabo bawufata neza.
Muhire akunda guhinga ibiribwa binyuranye atibagiwe imboga n'imbuto. Bityo bakuramo ibyo barya ndetse ibindi bisagutse bakabijyana ku isoko bagakuramo amafaranga. Hanyuma Muhire akajya kuyabitsa kuri banki. Mukamana nawe yita ku matungo. Naho Teta na bakuru be bakita ku bikoresho byo mu rugo babigirira isuku babibika neza. Iyo ugeze mu muryango we wabo wa Teta ushimishwa n'ukuntu buri wese abahugiye mu turimo twe kugira ngo yite ku mutungo wabo. Nshuti zanjye mwakurikiye neza gakuru, reka mbabaze ibibazo. Muriteguye? Ni bande bagize umuryango wa Teta? Bibwire uwo muri kumwe. Ni byiza cyane, n'ababyeyi be Muhire na Mukamana. Ndetse muri uwo muryango harimo Teta n'abakuru be. Abana mugiye kusubiza yego cyangwa oya? Ese iwabo wa Teta batunze utuntu duke? Sobanura bimwe mu bigize umutungo w'iwabo. Nibyo, igisubizo ni oya. Iwabo wa Teta batunze ibintu byinshi birimo imirima bakuramo ibyo kurya, ibisagutse bakabigurisha bagakuramo amafaranga. Batunze kandi amatungo n'ibikoresho byo mu rugo. Abana, tubonye ko iwabo wa Teta bafatanya kugira ngo afate neza umutungo rugo rw'iwabo. Ese iwanyu mu rugo namwe murafatanya gucunga neza umutungo wanyu? Nimumbwire. Ni gute mufata neza ibintu byo mu rugo? Ganira n'uwo muri kumwe. Muntu mukuru ari kumwe n'umwana, nimumufashe gusobanura uburyo mufatanya gucunga umutungo. Murakoze cyane, mubisobanuye neza pe. Mwabonye ko bitewe n'ahantu hatandukanye mwese mufite uburyo mukora ibintu binyuranye kugira ngo mwite ku mutungo w'urugo bitewe n'ibintu mutunze aho iwanyu. Nshuti zanjye, ndabizi neza ko hari ibyo mutashobora gukora mwenyine, ariko hari n'ibyo mushoboye bitabavuna mufatanye n'abandi mu kwita ku mutungo w'urugo, nko gukora isuku y'ibikoresho, koza no guhanagura ibyanduye, gusasa uburiri, kwandurura no gusukura aho mwaririye n'ibindi byinshi. Nshuti zanjye, kandi mujye mwirinda kwanduza ibikoresho n'ahantu bamaze gusukura. Ese abana, ni gute mufatanya n'abo mu rugo kubika neza ibikoresho ahabugenewe? Biganirizo muri kumwe. Ni byiza cyane, mufatanya n'abandi kubika neza ibikoresho ahabugenewe, igihe hari ibinyanyagiye mukabisubiza mu mwanya wabyo, ndetse mugafasha abo mubana kubibika neza. Urugero, mukabika inkweto aho bazibika, mukabika imyenda yanyu neza, ndetse mukabika n'ibikoresho by'ishuri byanyu neza, mutibagiwe no kwandurura ibikinisho. Ese nshuti zanjye, ni gute ducunga umutekano w'ibigize umutungo w'urugo? Murakoze cyane. Nk'uko mubisobanuye rero, mufatanya n'abandi gucunga umutekano w'ibigize urugo rwanyu, mwirinda kubyangiza nko kwirinda guhagarara ku ntebe no ku meza, guca imyenda, kwandika ku nkuta z'inzu n'ibindi. Mucunga umutekano w'ibigize urugo kandi mwirinda gucokoza nka telefone, radio, televiziyo n'ibindi bikoresho. Nanone kandi mwirinda kumenagura ibintu byo mu rugo nk'ibirahuri, ibikombe n'amasahani. Mucunga neza nanone ibikoresho by'ishuri nk'amakayi,
amakaramu mwirinda kubishwanyaguza kandi mubibika neza ahabugenewe kindi nanone nkuko mwabivuze mucunga umutekano w'ibigize urugo mwirinda kwangiza ibidukikije nko kuvunagura ibimera n'indabo shiti zanjye mwitwaye neza muri isomo rero ndabashimiye naharirangiriye ariko nkuko tubimenyereye ndabasigira umukoro babyeyi muze kuganiriza abana banyu mubibutsa uburyo mufatanya gucunga ibigize umutungo w'urugo murabeho naho ubutaha. Yandira ku buryo bwihuse cyane cyane abantu bateraniye ari benshi binyuze mu matembabuzi aturuka mu guhumeka ukorora kwicamura cyangwa guhana ibiganza n'umuntu wayanduye urwego rwo kwirinda no kwikumira abana twese turasabwa kwirinda kuramukanya duhana ibiganza cyangwa guhoberana tukaguma mu ngo zacu no kwirinda gukorora kwicamurira iruhande rw'abandi bantu kwirinda kujya ahantu hateraniye abantu benshi kwirinda kwikora ku munwa ku mazuru cyangwa mu maso igihe cyose tutakaraba intoki dukoresheje isabune n'amazi meza tujye dukaraba intoki buri gihe dukoresheje amazi meza n'isabune cyangwa arukora yagenewe gusukura intoki irinde kwegera abandi igihe cyose warwaye inkorora ibicurane cyangwa ufite umuriro mwinshi ukoreshe agapfukamunwa kandi ubwire ukurera ahamagara nimero 114 Itetero. Ikiganiro cy'abana itetero mugikurikira kuri Radio Rwanda buri wa kabiri guhera saa 11:30 z'umugoroba. Mwongera kandi kugikurikira buri wa gatandatu guhera saa 11:30 z'amanywa. Abana mbere na mbere.